Mbanje kubasuhuza mbifuriza kumeza kugira ibihe byiza nshuti bakunze muri kureba Nkizame Bure TV muri kano kanya ndizera ko muri mu bice bitandukanye muri amahoro ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi ahangaha nkababira umuranga mujye mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibyo umunsi re tugarukanye inzu nziza iri mu kare ka Kicukiro mu ngendo wa Kanombe ahantu heza noneho iyi nzu iri mu kibanza gifite metero kare 320 ifite ibyumba bitatu byo kuraramo ikagira salo sala manje cuisine Okay, douche na toilette ebyiri imbere mu nzu noneho inyuma mu gikari hari anegisi igizwe n'igikoni n'ikindi cyumba cyo kuraramo douche na toilette byo hanze inzu rero ihurishwa amafaranga make miliyoni 55 z'amafaranga y'u Rwanda baduhamagara kuri iyo nimero iri munsi y'ivideo ubundi tukugeze aho iherereye nawe ubashe kwirebera imiterere n'ubwiza bwayo Kuri wowe rero uje kuri Nkizame Bure TV ari ubwa mbere tugwahe karibu n'ikaze ikindi twishimiye kubana nawe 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 wishimiye ibyo dukora n'utambuke udakoze subscribe dore ko bitanagoye ni kuri iryo jambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyize n'inzogera kugira ngo nawe uje ubu wa mbere muko n'ibishya tugufitiye tukimara kubishyiraho kugira ngo ukomeje kugenda wirebera imiterere n'ubwiza bwayo urabona ko rwose ni inzu ibatswe neza akaba ari inzu uzishimira guturamo hatugeze rero nahagenewe igikoni cyayo kimbere mu nzu ni inzu nziza nkuko wakomeje kugenda wibona noneho ikaba ino kugurishwa amafaranga make miliyoni 55 nkuko nakomeje kugenda mbikubwira dukorera mu bice bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko umujyi wa Kigali mu nkengero z'umujyi wa Kigali no mu turere twunganira umujyi wa Kigali izo mpande zose tuba duhari ku bwawe ubona ko igikoni gifite aho kubika ikoresho nkenerwa byo mu gikoni aho gutereka firigo arahari aho guteka kuziniyeri harahari mbega n'inzu yitondewe yubakwa n'ibikoresho byiza biramba nkuko uri kumeza kugenda ubibona tugeze rero iyi niyo chambre principale urabona ko ifite chambre nini yisanzuye noneho nawe ngira ngo uri kugenda urebona umiterere n'ubwiza bwayo harimo garderobe yo kubika imyenda nkuko nawe uri kumeza kugenda ubibona muri iyi video inzu nziza kabisa nkuko wakomeje kugenda ubibona ahangaha rero nahagenewe douche na toilette by'ishambre principale ni inzu ibatswe neza ikabiri ahantu uzishimira gutura wowe n'umuryango wawe nawe ufite ibikoresho byo mu rugo byakoze haba mu kugura no kugurisha ariko none bidashaje uduhamagare kuri iyo nimero ni ukuvuga intebe z'ubwoko bwose tubati n'ibitanda amafirigo amateleviziyo amatapi n'ibindi nawe uduhamagare ubundi tugufashe gahunda yawe ikomeze kugenda neza aba ni bamwe mu baturanye bawe rero kuri wishimye ugiye kuyigura urabona kuzaba utuye mu karitsi nziza ahantu uzishimira gutura murakoze mukomeze kugira ibihe byiza